bitwa Manizabe Venuste ngabandi umumotari nkorera muri Nyarugenge ahantu nanyuze kuva mu gitondo nta hantu bigeze bafunga umunsi wose nuwagarara gato nk'isagonda umuyobozi agatambuka yamara agatambuka tugakomeza ingendo zacu nta hantu nigeze mbona bafungwa muri uyu mujyi wa Kigali ahubwo abo bivuga sinzi icyo bitwa cyangwa bakurikiye sinago nzi impamvu ngiyewe ndabihagararaho ndi umumotari mu byose na uzengurutse za Kanombe zawe hose na hanyuze hose nta hantu bigeze bafunga umunsi wose baraguhagarika nk'iminota mike umuyobozi agatambuka nk'uko bisanzwe umuyobozi tukamureka agatambuka yamara gutambuka tugakomeza abo none wababwira iki rero abo ngabo ni ibihuha babireke cyangwa bigerere kuri teri barebe mbere yo kugira ngo bavuge ngo imihanda bayifunze murakoze turagira ngo dusobanure abatuye umujyi wa Kigali ko imihanda irimo gukoreshwa nk'uko bisanzwe nta cyahindutseho abantu baragenda ikintu gusa cyatangajwe ni ukuvuga ngo mbese ko dufite abashyitsi baramutse batambuka muri iyi mihanda nk'abanyarwanda twabakiriye twabyitwaramo dute uburyo rero byasobanutse no kuvuga ngo abashyitsi bacu baramutse bageze mu gihugu abashyitsi biriya nama nyine yacogamo nuko tubareka bagatambuka tukabahakanya tukabubaha tukagira ikinyabupfura ariko ubundi imihanda rwose irakoreshwa nk'uko bisanzwe ndetse inama zatangiye ejo hariya ku Ntare Arena irusororo abashyitsi bacu baragiye kandi nta kibazo bagiranye n'abandi bakoresha umuhanda ni ukuvuga rero ngo abantu barisanzura mu kugenda iyo bahuye n'ikibazo basanga abapolisi bari ku muhanda bakabasobanurira uburyo babyitwaramo murakoze nta buzima bwahagaze nta n'ubukwiye guhagarara kireka uwabuhagarika we ku giti cyashatse kwigumira mu rugo ariko ubundi turabwira abakoresha umuhanda mu mujyi wa Kigali ko imihanda ari nyabagendwa kandi ko ayo makuru bumva atariyo bakwiye kujya gukoresha imihanda ni yabo ndetse n'ikimenye imihanda yarongerewe nta kibazo bagombye kubafitirira abantu bakoresha imihanda abajya gucuruza bagende bacuruze abajya mu mirimo yabo isanzwe bagende bajye mu mirimo polisi y'igihugu irahari kugira ngo ibafashe mu ngendo zabo